Yes, reka twongere kubasuhuza kandi tubifurize kugubwa neza mwese mu banda natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bya siporo tubategurura ndetse tukanabagezaho umunsi ku wunsi. Ni byinshi biba byiriwe biriho biravugwa mu makuru y'imikino, niyo mpamvu amasanka yangaya umwanya nk'uyu nguyu tuba tuje ngo tubirebere hamwe. Kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu, Rwanda Premier League yari ikomeje, amakipe menshi akomeza kugenda yisobanura kuri uyu wa gatandatu nyine, aho ekipe ya APR Football Club ya akiranaga na ekipe ya Ice do Kigali n'umwe mu mikino yavugishije abantu nyuma yuko urangiye, ndetse bivugwa ko ngo habayemo kwibwa mu buryo bukomeye cyane, kwangirwa igitego, ndetse nanone kandi ni nako ku rundi ruhande Rayon Sports yaririmo kunganyiriza na Etincelles mu karere ka Rubavu banganya igitego kimwe kuri kimwe mu buryo bugoranye cyane. Tugiye kurebera hamwe iby'uyu mukino APR Football Club bivuga ko yaba yibwe, gusa tugiye kubirebera hamwe ndetse kubwire n'icyo abasesenguzi cyangwa se mupira babitangazaho, ndetse nanone kandi abafana b'iyi ekipe bagize umujinya, bagize uburakari mu buryo bukomeye cyane, hari ibitekerezo batanze bitugiye kubirebera hamwe, hari ingingo ziremereye cyane, hari ingingo ziremereye cyane zo muri ekipe ya Rayon Sports, nanone kandi tugiye kurebera hamwe muri iyi nkuru. Cyusabwa n'ukuntiza iminota mike y'ubundi ugatera gatebe ukicara tukaza kuba turebera hamwe ibiriho biravugwa. Bwira mugenzi wabwire mugenzi waze twiyumvire amakuru agezweho mu mikino, muri siporo, mu mupira wacu wa hano mu Rwanda, kuko niho twibanda. Gusa nanone kandi niba utarakanda subscribe, reka nkwibutse uyikande, kuko nicyo cyonyine kizagufasha kugira ngo ujye ukurikirana amakuru meza yize ukuri kwa makuru abavugwa muri siporo hano kuri Verite TV. Yes, nyemerera dutangire amakuru yacu y'imikino. Rero ni ku nshuro ya kabiri mu Rwanda umusifuzi yanze igitego rwose cyagiyemo, rwose yanakemeje akisubiraho ku munota wa nyuma. Murabyibuka rero ubwa mbere biba hari tariki ya 22 Mata 2023 mu mwaka w'imikino 2022-2023 mu mukino w'umunsi wa 26 wa shampiyona Police yatsinzemo APR Football Club ibitego 2-1. Gusa muri uyu mukino hari igitego cya Police Football Club cyanzwe n'abasifuzi, igitego cya gatatu cyari gitsinzwe na yabivuze Oze umusifuzi twagira umukiza Abdul Karim yarakemeje, ariko nyuma gato iyo kuvugana n'umusifuzi wa kane Ngabo Nziza Jean Paul wari uhawe ubutumwa na Mugabo Eric wari umusifuzi wa mbere w'igitambaro ko habayemo kurarira, aracyanga byaje guteza imvururu kuko nandagije imana Peace Eric wari umusifuzi wa kabiri w'igitambaro ku ruhande byabereyeho atigeze amanika. Uyu munsi rero nubwo ibisa nk'ibi byongeye kwisubiraho ku munsi wa 11 wa shampiyona, rero ni nako kandi APR Football Club nyine yacakiranaga na Isi Kigali bakanganya igitego kimwe kuri kimwe. Uyu mukino wabereye kuri Kigali Pere Stadium nyine nk'ibisanzwe nk'uko byari byitezwe. Haje kuvuka kutumvikana nyuma yo kwanga igitego cya kabiri cya APR Football Club cyari gitsinzwe na Nshuti Inosa ku minota 83. Uyu musore waje asimbuye yinjiye mu kibuga, asimbuye rwose mu gice cya kabiri asimbura Ashraf Erdin Shaibub Ali Abdurrahman, ntabwo yaje kwemeranya n'umusifuzi wanze igitego cye. Uyu rutayizamu warimo ufasha ekipe ye kubona igitego cy'insinzi. Ubwo rero umukino wari ugeze ku minota 26 yakinye umupira n'umutwe acomekira Mbawoma mu rubuga rw'amahina. Uyu rutayizamu w'umunya-Nigeria ya rwose yirambuye akura kuri uyu mupira, ariko asa n'ugonganye n'umunyezamu Pascal. Uyu munyezamu nyine wa Isi Kigali witwa Pascal, mupira wahise usanga Nshuti Inosa ahita ashyira mu rushundura Celestin na Nonati wari umusifuzi wa mbere w'igitambaro, bahise bemeza iki gitego. Abakinyi ba APR Football Club ntibaza kubyishimira biraza, ndetse n'abakinyi ba Ice do Kigali batwara umupira mu kibuga hagati ngo batangize umukino. Muri iyo minota ni nako kandi havugwaga nyine
mbao havugwaga mbaoma n'umunyezamu ku ruhande n'umunyezamu Pascal bagaragaza ko nyine bagaragaza kubabara bose bari baguye hasi bivugwa ko bababaye gusa mbaoma byari byarangiye na Pascal nawe basaga n'abasoje nyine ibyo byabo byo kwigaragura mu kibuga nsabimana na Celestin ndetse na Bwiriza Raymond Nonati bakoze akanamba gato bahise banzura ko nta gitego cyabaye kubera ko mbaoma yakoreye ikosa umunyezamu do Kigali nyuma gato mu minota y'inyongera Nonati yongeye gusifura penalty ya APR Football Club itavuzweho rumwe gusa nshuti inosa yayihushije umukino warangiye ari igitego kimwe kuri kimwe abenshi bakomeje kugenda bavuga ngo Rayon Sports ngira twitambitse ngo nishaka ko yo na Musanze Football Club nyine ngo ntishaka ko yo na Rayon Sports hajyamo umwanya w'amanota munini ngo Musanze Football Club ikabukomeza kuyobora urutonde rwa championa nagira nkubwire ko rwose ibyo bintu kubaho ntago byapfa gushoboka muri iyi champion y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda kuko iracyari mbisi nta kipe yatangira gutegura indi muri faza arebyibuze na returu itari yageramo ingurutyo biba bimeze rero abakunzi b'iyi equipe ya APR Football Club nyuma yuko APR nayo inyuze ku mbuga nkoranyambaga gashyira ka video nyine karanze uyu mukino gato ya cyane k'iminota igera ni iminota mike ya rwose baje kuba bagatereka ku mbuga yese rero abakunzi b'equipe ya APR Football Club bakibana bakimara kubona iyi post APR yanyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo zigiye zitandukanye bakomeje kugenda batanga ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye ndetse bagaragaza uburyo batishimiye iyi ukukunganya kwa ekipe ya APR Football Club ni ekipe ya SDO Kigali aho uwitwa Donald Mizero yagize ati nta kundi twitegure undi mukino kuraje basore bacu undi yagize ati nta kundi ntako mutagize kabisa undi yaje agira ati ariko mwatubwira ikibazo ruboneka na picu bafite koko turababaye kunganya na S Kigali ni nko gutsindwa undi yagize ati kweri nshuti penalty dukina na Marine yarayihushije wayi arwanira penalty koko aratubabaje pe undi yagize ati tujye tumubwi ngo tujye tumu ngo nyine ngo tujye tumumu ntago yanditse ibintu bisomeka undi yagize ati surwumwe nurwa bose nawe abareyo dukome ati natwe abariyo dukomeje kumirwa munywe amazi birashira undi yagize ati kandi murege uyu musifuzi nawe aryozwe ibyo akoze ikindi muzatore itegeko ryo kuba ferwafa yajya ihereza amanota y'abantu baba bibwe undi yagize ati aperiwe murambabaza ikipe bishaka kujya mu ikipe ibishaka kujya mu matsinda ya CAF Champions League ikanganya na S Kigali igwirirana kuriya undi yagize ati ubwo se ko mbona mwitoza nkatwe abareyo ko twiturije mwacecetse ko ruri hose undi yagize ati uri umwana w'ikipe ariko niba ubwo yavugaga Yunusu yafashe Yunusu amushira muri arubaze nyine aramutaginga maze kumushira muri arobaza agira ati Yunusu uri umwana w'ikipe ariko niba nawe uyikunda ihangane ntukemere gukina pe kuko urakabije bigeze aho buri mukino ukora ikosa riganisha ku gitego dia APR FC arayitaginga arangije agira ati bayobozi mudufashe muganirize umutoza rwose akure Yunusu mu kibuga yimuteranya n'abafana undi yagize ngurike yandika ubutumwa burebure cyane rwose agira ati tujuru Yunusu muzankorere urutonde rw'amakosa y'uyu musore yatumye dutakaza amanota abiri cyangwa umukino wose uko angana kuva iyi sezo yatangira kuki binjeme kuki arangije ashobora tubazo ati turababaye uyu munsi si umukinyi wo kwicazwa cyane ku rwego rwe niyo rwaba ruri hasi nta utabona ko ari hejuru y'uyu musore ubanzamo rwose APR nyine ugataginga APR FC nuko nyine arangije asoza aravuga ati iyi nyine ni ekipe yacu ndi ati mujye muhora muzirikana ko duheruka gutsinda IS Kigali muri 2018 none n'ubu irwaye abasifuzi barayitubujije ariko niho hahandi habo kabisa undi yagize ati
Tibanya kubahwa twemera kandi twubaha mutubabarire uyu mutoza nubwo yaba afite imigabane muri APR muyimusubize hanyuma ajyane na Yunusu wiwe ese nk'ubu ruboneka afite ikihe kibazo ku buryo amusiga agasimburwa na Claude Kweri ese Binjeme amuziziki Yunusu amaze gukora penalty inshuro itatu zose amukundamo iki uyu mutoza mugire umutekinisiye kugeza championnat irangiye kuko ikipe yarayizonze murakoze abantu benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo birebire ndetse mu buryo bukomeye cyane ndetse banabitanga uko babyumva ni byinshi cyane ntabwo twabinyuramo tubirangiza ariko nyemera dusore zanga nkubwire ko muri equipe ya Rosport naho hariho amakuru menshi akomeza kugenda avugwamo tugomba kugenda tugarukaho mu nkuru zacu ziribuze kugenda zikurikira ariko ni ingingo iremereye tutagomba kurenza ingohe ko equipe Rosport yamaze kunganyiza mu karere ka Rubavu ubu ngubi iriyicaye ku mwanya wa kane yicaye ku mwanya wa kane n'amanota 17 ni gutyo bimeze equipe ya Police ndetse na APR zinganya amanota APR ku mwanya wa kane n'amanota 22 Police ku mwanya wa gatatu n'amanota 22 ya mbere ni Musanze n'amanota 23 itari yakina umukino umunsi wa 11 wa shampiyona nyemera dusoze zanga tuze gukora n'izindi update ndabashimiye mukomeze mugira ibihe byiza.